Wowe ego. Ariko se nkaho ukumbatse. Mare inzara ni mwegure mushite wa wamwegure urabona bitakubaza. Mwese mwe muri kumbaza iki? Aho hose urabona inzara we Ubundi ko se bitakugora. Yajage ngo ni viye ari hehe mwana? Mbizi nanjye. Umva, uriya musaza rero ikintu tuzamukorera ni ukumufata tukamwinika mu mazi, nicyo Hapana. None se mwana, iyo umubyeyi abyara abana batatu, sibyo, akaza atera hara, uzi ko arimo kubyara nk'inzoka wawe? Ariko hari ntashonje. Nuko nyine tugomba kubyakira. Aha none se mwa bantu mwe, nyamara abantu batagira ababyeyi b'abagore, mana, baba baragowe pe, ni ukuri Mana rwose. yanjye, uzi ko- Ababyeyi- Ariko nawe wihangane, none se ubu twe twariye? Kandi nari nababwiye, si mwe mwoheje viye ngo yirukane Mary? Ako se wowe Mary se amwirukane? yagendaga akanadandaza, ariko tukabona ibyo turya. Ah, biriya byose kugira ngo bicyubahire umubyeyi wowe, kugira umubyeyi wowe abagabo bose Ngaho ibaze, bazi. kuba yaradandazaga tukajya, none ubu tukaba tubura viye agaramye Ah, hariya. nta kibazo. Oya, ariko Kariya bizagera nakoraga. Ubu se viye ko afite inshoreke nyinshi, ko agenda akara muri buri rugo, ubu ngubu wowe urara? Mbese uri kubona kariya kazi? Nurarura inzoka zirakira. Oya, nawe ibyo ugabanya ibintu Reka, nk'ibyo. reka, Ubu se uri jya kubona Mary we, buriya biriya bintu byabaga Use Mary we bishimishije. yari we. Cyakora ubanza abakobwa mudasonza nk'abahungu. Ahubwo Nawe komera ubwo iyo kigabo. nzara yawe niyo kuku. Oya, mukomere kigabo, dore n'uyu nguyu bucura urabona yihanganye nyasuku. Mbese abana basonza nk'abakuru? Oya, nawe ujye ugabanya ibintu nk'ibyo, ndetse hari aho Ariko se yari nawe ubizi. mukuru wagira inama viye, byibuze amafaranga yose amara mu nzoga bari abagore akabagabanya, tukaza tubona ibyo turya. Aha, aho Ikibazo se kumubwira kiriya ntabwo- gisaza kirumva ko wagira ngo barakiwe. Mureke usebe, ntabwo abizi, ntabwo tuziranyira. Ngaho nimuneke mbe nijyanye, babe barabyiga. Ariko Erega n'umwuka ugiye kunshirana. Oya, ariko uragira gushirana iki? Oya, Ariko se komera nk'uko wasanga kigabo. uri kwigira gutyo, yavuga ko wabaye iki? Wamuretse se. Wagiye wikomeza. Bagira inama rero, mwese murabona yuko muri bato kuri njyewe. Aho Rebera bino kugira ngo byana dukomeze ndakurasa. kuvuga gusa, ahubwo Nyoko twareka. yanyimye umupuri ndamwirukana, none namwe murahanga hamwe ndakubuhanga. Ngubu uje uzageza urenge muri uru rugo, subiza twaba turaje. Oya, nawe None se mubwire uri nabi kubona twariye, ibyo uri bintu. kureba gutya? Njyewe numvishe inzara iri mu rugo numva Nyine tuza, utwo namurenze utusabe gake. utwo namurenze Ndakubaza igipangu. neza. Ababyeyi ntabwo bamwinginga, ntabwo None se uri kubona bamusaba gake. Njyewe hari igihe mbonye umubyeyi nkabona, sibyo? Mwe mwese. Nawe ukamwumvira. Mubwire Ndakubaha gakeya. mushiki wawe, ariko viyo nta n'ikintu twavugana nawe, arabizi, Mwe sibyo? mugomba guca bugufi. Ndababwira ngo muri kuzira nyoko, kuko yanyimye umupuri neza neza, ubu nanjye ndeba hano njye kwinyesebura nta mwanya w'umupuri ngo bivuye mu byo bigeze kandi. Mwese mwaretse tukamurobora tukamufata. Oya, nanone Njye hari igihe negereje iri zembe nk'iri ngiri nkumva umutwe urangiye. Cyane cyane wowe wagihungu, reka nkubwire ngo ufunze umutwe, ufunze umutwe. None nkwereka ahantu tujya guhinga, cyo kora turebe ko wenda hari ukundi kuntu byazagenda, ariko mumenye ko nyoko niwe wabiteye kunyima umupuri. Mwese nkubwire papa, ubu abana barasigara gutya koko, basi nta n'igihumbi basigaye. Uratuzengereza. Wajye guhaza usange basi wenda Uratuzengereza wa batetse. musaza. Ndakubwira ko mperuka nyoko mbabyara gusa, ubwo byarangiriye aho ngaho. Uratuzengereza. Neza ibibazo bya papa koko, cyangwa twagombye kumvikana, ibya mama byararangiye, tukumvikana Umva. twese. Ibi ntabwo bizava. Ababyeyi bari aba kera. Ayo mafaranga. Cyokora wenda mwewe, wenda kanjye Nitubabona. Cyokora wenda mwewe. Aba kera ndabizi. Cyokora wenda- Nawe udatarakaza papa kugendera rimwe nawe. Cyokora wenda mwewe, reka njye kubashakishiriza, ariko iki gihungu cyo njye mbabwire ntabwo kigomba kurya kigenda. Oya papa, ntabwo yaba ari byiza n'umusaza. Yajya hariya kwa Rubangura, yajya hariya muntu uza muri gare, ajya guhiga nk'abandi, nka ziriya mbobo zose ziri muri gare Oya hariya papa, hirya. ntabwo ari byiza N'ubundi se ko n'umusaza nta wacu. mupapa ukurimo? N'ubundi ko nta mupapa Oya, ukurimo wivuge kubizi. ibigambo byose nawe. Ntabwo ntukajya kujejekera. Oya, ntabwo wa musaza wacu utangiye kuvuga ibyo bintu byose. Oya, ntabwo ari byiza. Umenye ko yari umubyeyi, ibyo yadukorera byose ujye umenya ko ari Erega umubyeyi. kandi Umubyeyi ubyara nk'inzoka. Oya, erega kandi niyo umubyeyi akunaniye ntabwo ari byiza kugira ngo nawe umwereke Ngaho ko ibaze, nyine nawe urabizi ko muhanganye. yatunaniye nyine. Oya, ariko ntabwo Tujye tugiye tuzamuganiriza. Tuzamuganiriza turebe uko byagenda. Yewe, ndi kumva mudashaka kunyumva, reka ubwo nigendere, ndi kumva. Oya papa, reka Boshe tugende mujyane hahandi, mujyane tujye mujyane kureba. Mutazajya mu byose mwanjye ubitera. Ni ukuvuga ngo ariko wewe nagusanga muri uru rugo, nagusangamo. Reka tujye kureba ko hari icyo turarya cyo kora wenda, ariko wewe. Ubundi se ko wumva nyina wansiga ndi umwana we, sinariranzinze koko. Urimo sinabi ntabwo ari gusa. Ukamuvugisha nabi, ujye umenya ko ari umubyeyi. Ako se sister, urabona bibi nabi, uriya mukuru wacu ntabwo tuzi aho amujyanye, wabona agiye no kumugurisha. Ariko buriya ntabwo wabyitereramo. Ako se, Ahubwo umva. Kadupange ubundi wowe wamaze iki muri uru rugo, tubwiriwe tukanaburara kandi ufite ibintu bitagugwa? Ufite igitekerezo se? Njye uzi igitekerezo mfite? Hari umutipe tuziranye w'inshuti yanjye. Ukunda kugura nyine ibintu by'inuza. Imboga nyine Satani. Ntabwo ari gusa. Yashobora kuduha nka gitanu tugahita tugenda kwa Korodi tukajyamo akabenzi none ahangaha tugahita tumera neza umunsi umwe nta ribi. Niba ari bitanu ubwo kamuhamagara tubanze muhamagaye tugende no kuri gahunda. Aro ni BJ mwaha handi hepfo umwe ufite udusista tubiri nyine nagiraga ngo mubwire ngo nyine hari sister wa wundi umurikira niwe nashakaga kuguhereza ukanyihera ibiceri. Oya mukuru se wamwigondera yego nyine niwe ufite nyasha ukuntu ko se buriya wamwigondera ra nyine kamwe gatoya dore na hano ngaha turi kumwe ubu ngubu nakagwa mukanacira kaduha nka bitanu wenda tukajya kuba turi. Aya nanone iminsi ibiri ubwo yambwira ko nagashize he. Ngiye nyine ikintu nashakaga umunsi umwe ukagendana iminota 30 nkava kujya mwasoje nako wakagaburiye nako karanashonje nyine ibintu bikagenda neza. Hakutigirana ngakobwa nta bori irimo se ngo warabahaze po nubwo ari kunesha umutwe umva se kadufata umwanzuro banguka hano ariye twahura n'umuntu mu nzira atamugurisha vuba vuba. Hari ikibazo se niba turari tugahita tujya vuba vuba pe. Yes. Meze bite se? Ni kurusi. Amakuru se aya cyane fresh bro. Ngo biracamo se ba. Urebye nabi. Nari mfite nyine boro ndi kugurisha wa kintu. Yampaye. Urimo neza se? Boro. Mfite boro mwana ndi kugurisha. Ni yakunsutse. Kunsutse wa mugabo we. Nta mukuru ukeneye kuri hano ngako ndi kubona burane. Mugabo buriya wajya ubyihorera. Byagenze bite se? Wakora umupurisha utariye. Wamaye make wenda n'aka gafone konda kemera ariko hari ntashonje muri imipuri n'imisirani mari zibamo reka ibyo byari byakira bishatse kuvuga ngo ndamuruhana sha muruhana cyakora yari mwiza sha nese wamaye makeya ukajya kwigwariza oya sha muruhana wenda imigi itanu mani ngiye kunywa cyane ndikumva mu nda byanze oya sha mani buriya teka nkubwiye sibyo Ntabwo ari gusa. Ntabwo ariko ibyo nta mari bikibamo bro. Bivemo papa, bivemo. Cyana arebe nyine ariko nyine urandaburisha. Sha nyine mugende ndo nahoze mbareba mukatakata. Yego se. Oya mani mujyane wenda hari igihe urakubitana n'igisaza. Umva ariko ntugace ku bantu utavuze. Ubwo se aka kanya duhuriye kwa nuzuranyibagiwe mwa. Ndi kukwibuka neza nyine umva ubundi kijyambere ni kimwe nifite boro nyine ndi kugurisha imeze ute rero no gukeza se nyine ndi kuvuga ko nabyumvishe none se ngaha nuyu wamaye makeya se makeya mani ibintu biba ushaka mangahe wenda imanga bitanu sibyo noneho nawe ugende wiyeranje ni iminota 30 ugasanga nawe mvuye bitanu karemeshe muri iki gihera mayo ufite se mayo ufite ngaho ahubwo niho turavugana kimwe ndavugana nawe nyine se uyu nguyu arega urabona byakazi ngende kumugurisha sibyo wewe bifate nka boro nkuzaniye sibyo urimo satani ntabwo ari gusa iwacu ntabwo wigeze yiyahuye iwanyu bariyahuye se ngaho mbwira rero amakeya yawe uri gushakamo yanyuma wowe amafaranga makeya najya munsi 4950 nkubwire rero muri iyi minsi inzara yaratenda guha turuwasa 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 nagagura umuntu turuwasa kandi agabanyaho nabwo se nkane mu kanya uziko n'ingurube iyo zigiye kubikora batanga bibiri mani bibiri ingurube muri iki gihe ninde uri kuguha amafaranga ngarihe ubwo yafatire hejuru dore nayo iri kwihuta bivuze ko nta boro irimo se oya boro irimo sister tuyemere se turuwasa turuwasa namucesha agaciro none ubwo ya nyuma yawe nangahe 2500 nari ndamubwira byibura kubera amafaranga nari mfite nari ngiye nabwo kuyaguhahisha utundi tuntu uri kumva ndagushyiraho senkani sha nawe na bugabo bwawe nyine ndakubonye ubu sinzasigiye kunyica uri kureba wanze kugura na boro mbese inzara njyewe wamujama wona n'ubundi kubera inzara kandi nta nubwo kakibyuka rwose wajyana n'akakiriho inzara mwana ubu ngubu yarateye muri iyi minsi abasore bari abakera gute mbese ubu ubuzi 2000 byo kumuga kubizi ko batanga inka kubizi ko bamwe batanga inka umva nabo bajyanira ubusa ngaho nyine nawe ndakubonye nta bugabo bwawe nari dore n'inzara dore nta nubwo kakigera muri amezi nta bugabo bwawe nyine ndakubonye ahubwo nuko guma n'ubwawe sister tubonye ko ibintu byakaze sha ndabibonye kabisa kandi nawe ubonye ko nta bore turimo twe nta bora nanjye ndabibonye ko nyine cyahonze mu rugo. Nyine ataza agasanga tutanahari ugasanga nyine ibintu bibanyirabo. Byatubana ikibazo ahubwo reka tugende. Sha twigendere kandi nyine dusubire mu rugo nyine. Ibintu se ibintu byarasanzwe.